Nkubwire ngo ndashaka umwana wawe. Nakoze igihe urarakaye, urashaka iki jyewe? Nakukubita, nakukubita uzanye. Eh? Eh. Mani, ntuzane iyo miki, ntuzane iyo miteto. Hari igihe ndakumena, ndakumena. Igihe ibintu nibura urarashaka ahandi, umwana wanjye ndagushaka hano. Umva nkubwire neza, umwana wanjye ndamushaka muri uru rugo. Umwana wanjye ndamushaka, umwana wanjye ndamushaka yewe. Umwana wanjye ndamushaka, umwana wanjye ndamushaka. Njye ndashaka umwana wanjye be, ndashaka umwana wanjye. Iyo miteto utazarayizana ku mwana wanjye. Uriya mwana namutwise amezi 9 amugira ku gisebe, igisebe kirayeho uri hano mu rugo. Ibyo bintu rero ntazanabizana. Ntabwo udusha impuhwe z'umwana wanjye. Nta n'umugabo urusha impuhwe umubyeyi, urumva neza? Utazazana iyo miteto. Hello, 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 hello. Mumeze mute? Mwaramutse neza? Ibintu ni amahoro. Uyu munsi nongeye guprankinga umuntu, prank ya danger. Ndabizi ko iramutesha umutwe. Hari umuntu ujya ukinira ku mwana w'umuntu, umubyeyi noneho ku mwana we. Ubu rero ikintu nababwira, mfashe akana kacu ngashyira mu baturanyi, ndaga ngo niwe yakamfashije gato. Mama we yari agiye ku muhanda, agiye kuza, urumva yasaze. Yagiye ku muhanda, pana hano ku muhanda ariko hafi. Yagiye ku muhanda kwa kuntu umuntu ajya nko ku isoko akatinda, hashobora kuba hashize nk'isaha. Noneho ngiwe aragaruka asanga umwana ntawe uhari. Ngiye kumuprankinga, muze kureba ukuntu umubyeyi ata umutwe nabura umwana we, sibyo? Twagiye, wowe akantu ku kandi, wowe uze gukurikira. We, meze mute? Meze mute? Eh, ni amahoro. None se ko nashakaga nyine kukubaza, urumva? Eh, umva, none se umwana ameze ate? Umwana ameze gute? Oya, ntabwo rero uwo mwana wacu ajya akunda kugorana, sibyo? Wowe umva nkubwire ikintu ugiye kumukorera. Umugurire utunudozi, urumva? Eh, hari utuntu tw'utunudozi akunda kurya, cyangwa se umugurire uducita. Hari utuboro bita ngo ni uducita abana bakunda guhekenya. Utwo ni utumukubita, ntabwo ari buze kukugora rwose. Ibintu ni amahoro, umwana wacu ni uko yimereye. Eh, ma ntugire ikibazo, nta kibazo. Nimva ku kazi, urumva, cyangwa reka nzaze kumutwara ejo. Ejo nshobora kuzasaba kuruhuka. Eh, ninduhuka nyine ubwo nshobora kuza nkacaho mu rugo nkagusura, nkanamureba nyine. Ariko ndabizi wenda ashobora kuba aribwo yakumbuye, nkaza nkamufata. Noneho ibyiza nzajya mbyuka kare mu gitondo, nzinduke mufate muzane, uyirirwe aho ngaho. Hanyuma noneho njyewe nimbona akanya nze kuhaca mvuye ku kazi mutware. Eh. Oya, uriya wamwihorere ni ikigoryi, mbabarira. Nta n'ikiganiro kindi nkeneye kuganiraho nawe. Ko byamunaniye, inshingano nyine zaramunaniye. Ubwo nzajya niyemeza nyine kumenya ukuntu nzajya mbijira hagati y'akazi n'umwana nyine, byombi mbifatanye. Eh. Ntabwo nyine atekereza nyine. Eh. Ntari aho nyine, aba yibereye muri gahunda ntazi. Ntabwo nzi ngo ni ibihe, ni ibiki agira, ni akazi, ni ibiki, ntabwo mbizi rwose. Reka ngo nkubwire, niyo mpamvu mba nafashe umwanzuro. Eh. Sawa, we nta kibazo, ndakubwira neza neza, turavugana. Eh. Wowe umufate umugirishe neza ukuntu. Eh. Kandi ubundi akunda no kuryama atinze. Nubona yanze kuryama saa 6 ntiwigore. Eh. Ubundi akunda kuryama mu masaa 8, niyo mpamvu nyine aza kukugora. Nubona yakugoye ubyihorere. Eh, ako se waretse wowe, waretse wowe. We ntabwo aribwo ndi kubwira gukupa. Umwana wanjye ari he? Ariko noneho gusa nawe uri umwe mu babaza abana aha ngaha wowe. Be, babarira, babarira, ntutube. Noneho nkwereka uwo neye uwo ari we, unyereka umwana wanjye niwe shaka. Ubu uri guhamagara ngo ma, ngo umwana, ngo arya rodozi, ngo bwana, ngo ibiki, ngo uriya we mwihorere, ngo ni ikigoryi, ikigoryi yinde? Ariko ufite n'ikibazo, wasanga kiri no kunyungu yaba ngende kukubaza, urambaza icyo? Nakubwiye ngo umwana wanjye ari hehe? Hari ikindi ndi kukubaza? Umwana wanjye ari he? Ko ugiye mu cyumba agasanga umwana wanjye ntawe urimo, umwana wanjye ari hehe? Ubu noneho nibwo ukibuka ko ufite umwana? Ubu noneho urabyibutse ko ufite umwana? Noneho ubu wamye, noneho ugiye kuba umubyeyi? Nibagiwe ryari se ko ufite umwana? Ahubwo se ni ryari ushyire mu nshingano zo kwibuka ko utunze umwana muri uru rugo? Nitwa mama Reyina ntarabyaye? Ariko wasaba Nitwa mama Reyina ntarabyaye? Ese reka nkubaze nk'akabazo kamwe. Eh. Ujya wumva ukeneye umukozi hano mu rugo? Ujya Umukozi narabukereye, urabwaga, wabwiye ko nta mukozi ushaka hano. Noneho umwana azafata uburere bwande? Nyina ntaba mu rugo, papa we ntaba mu rugo, aba yagiye mu kazi. Ubwo sigira niyo Nyina wagiye. Ndakubaza ahubwo ukuntu ngewe nza ngasanga wakingiranye umwana, ngo wagiye kugura ngo ibintu ku muhanda, ugakingirana n'umwana. Ubu tuvugana none bigusobanuriye neza, uyu mwana ntazongera kuguma muri iyi nzu wenyine, kuko n'ubundi ntuhaba, ntubuhari. Umwana azajya agenda ajye kwa mama wanjye, nimva ku kazi njye kumucyura. Kuva kwa kangahe mama wawe aderera? Kuva kwa kangahe mama wawe aderera? Ndakubwira, umaze iminsi Kuva kwa kangahe mama wawe? unyubahuka nkakureka kuri Kuva kubwiza inshuro amabere ya nyoko. Amabere ya ate? Amabere ya nyoko. Wose uwayaguha we ntabwo ayafite. Nongere mbigusubirire. We ntayafite, agira uwayaguha. Mbigusubirire. Wowe uwayaguha se? Nongere mbigusubiriremo kumvugiramo: uyu mwana ntabwo azatora uburere bw'umuntu w'ikigoryi, kugeza aho ntaha ngasanga umwana ari kurira mu cyumba akingiranye. Niba byakunaniye kumurera, urana ko ubu ngiye gusubira mu kazi mu kanya, nabanje mushyira mu cyiciro mugumane, nimva ku kazi nkagera mufata. Ubushyira Noneho ujya widagadura ukora ibyo ushaka. Urumva, nushaka wirirwa uzerera no muri karitsiye ugenda, ariko ibyo gufata umwana ukamukingira, s'il te plaît, ntuzongere gukingirana umwana nabyaye. Baze gusubize bikiri aha, aka kanya mbona umwana wanjye yageze muri uru rugo. Uwuhe wawe? Umwana wanjye rero. Nuko yewe. Umukobwa wanjye, imfura yanjye. Nuko yewe. Mbona ageze Ntawe hano. ubonye. Umukobwa wanjye. Ntawe Mbona ubonye, ageze kuko hano. naho ari aratekanye kandi bari kumurera, bari kumwita. Wigeze wumva bamuhamagara kandi ngo ari kurira? Umuntu Ibaze ko umwana ugenda akajya ahantu agahura na mukecuru, ntanarire nawe irebe ukuntu umeze. Reba umuntu w'umugore wambara ubuntu bureshya gutya, akajya mu muhanda akagenda. Uva ubwire neza, ndashaka mbone umwana wanjye hano. Amagambo wavuga, uburere bwose namuha, ntabwo yigisha kurera umwana wanjye. Narabutwise amezi 9, mugira ku gise, Ntawe ubonye. ndamwosa. Ntawe. Nkubwire ngo ndashaka umwana wanjye. Ntabwo ntujya uraragara, urashaka iki jyewe? Nakukubita, nakukubita uzanye. Eh? Eh. Mani, ntuzane iyo miteto. Hari igihe ndakumena igihe ibintu nibura urarashaka ahandi. Umwana wanjye ndagushaka hano. Umva mbubwire neza, umwana wanjye ndamushaka muri uru rugo. Umwana wanjye ndamushaka, umwana wanjye ndamushaka yewe. Umwana wanjye ndamushaka, umwana wanjye ndamushaka. Njye ndashaka umwana wanjye be, ndashaka umwana wanjye. Iyo miteto utazarayizana ku mwana wanjye. Uriya mwana namutwise amezi 9, amugira ku gisebe, igisebe kirayeho uri hano mu rugo. Ibyo bintu rero ntazanabizana. Ntabwo dusha impuhwe z'umwana wanjye. Nta n'umugabo urusha impuhwe umubyeyi, urumva neza? Utazazana iyo miteto ngo umwana wanjye ngo niba uyu munsi aribwo bwa mbere ubonye size umwana mu rugo, uyu munsi nibwo bwa mbere ubonye size umwana muri uru rugo, usanga umwana ndakubera iki? Ngwino hano ndakwereka mbe ntuzagezwe. Umwana wanjye ho umwana wanjye we ndica umuntu, ndica umuntu. Umwana wanjye ndica umuntu rero, ntuzaza. Urasa nyine, ndakura. Umwana wanjye we ni kwica kigogiwe, nta n'isoni gifite. Kiraza kuzana ku mwana wanjye, umwana arabyaye, umwana wanjye aragiye ku gise. Ubwo ngubwo bintu tuzi izo mbaraga agera agiyeho ku mwana wanjye, wowe uramujyana umuntu wanderera neza kuruta uko narera uriya. Ninde muntu wabonye wanderera kuruta agiyeho ubwanjye? Njye kumureba hano hanze, namushyize hariya hirya, njye kumufata, ariko ubu ntabwo ubona ko ari prank. Ariko wowe urazana prank ku mwana wanjye kandi ndarakwiyamye. Ujye ugira ibintu uzanaho prank be, ujye ugira ibintu uzana ugiraho prank. Ni prank nyine. Ibintu byose ntekereza ndakora, ibintu byose nkora ntekereza umwana wanjye. Njye kumuzana cyangwa urajya kumuzana? Mbere niba ushaka kuzabura reaction yanjye, ishaka reda kwica umuntu, ujye ugira ku mwana wanjye n'icyuma wabona ntakiguteye wakirya ari ukagira iyo mikino.